kandi wenda simboneyeho kwamamaza ariko muzantorere ku gipfunsi nange niho nzatora so twese musaza tumuri inyuma perezida wacu turamukunda cyane so tugiye gukoresha ibishoboka byose muri aya ma event yacu sinzi niba utanabibonye hari ukuntu n'intebe zisa nkaho zidekoyemo ibendera rya FPR kora ya so rero dushyigikiye ubuyobozi bwiza ubuyobozi buza n'ubumwe mu banyarwanda buteza imbere abanyarwanda nizere ko uzi agomba kubura ubwo sinshaka kubisobanura cyane ariko tuzi numva ko nta mwana urimo utabona iterambere twagezeho Sungabanya rwenya akakanya nyeka ko tugomba gutangira kwerekana uruhande rwacu n'impamvu kituroriho ese iryo zina pirate ubundi ryavuye hehe zina pirate ryaturutse nigaga mu mbere secondaire aho nigaga nyine muri secondaire hari igihe najyaga mbageza amakuru ya pirate yo kubeshya nyine nkafata ibintu bisekeje nkabivangavanga nkababeshya none biza kugira kuko ni materiali we wanyakiragaza kuvuga ati wa muhungu pirate tubwira amakuru ya pirate nazi zina ari guhera 2015 na 6 izina rifata gutyo The Choice Live Yes, reka nizere ko umeze neza uri wose ukomeje gukurikira kandi ugakunda gahunda za The Choice Live amazina yanjye nitwa uw'ababyeyi Sonia Lola nkaba nguhaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi agakanya turi ahagiye kubera igitaramo cya Jens Comedy Jens Comedy akaba ari igitaramo kiba kigamije kugaragaza ndetse no kwerekana impano nshya dufite mu Rwanda ndetse n'ahandi hanze y'u Rwanda by'umwihariko mu gusetsa hari abantu benshi bavuga ati ese gusetsa byakuberamo akazi ese ushobora gukora nyine umwuga wo guseka kandi wo gusetsa ukakuviramo nyine ahantu ushobora gukura amafaranga reka rero uno munsi tugiye kuganira n'abakora uyu mwuga wo gusetsa cyangwa se aka kazi ko gusetsa batubwire ikintu kibakomeza buri munsi kugira ngo cyangwa se kibaha imbaraga zo kugira ngo bakomeze gukora kano kazi ko gusetsa reka rero tugende tuganire nabo ntukure kuri The Choice Live amazina ni uw'ababyeyi Sonia Lola The Choice Live nk'ibisanzwe muri Jens Comedy akakanye ndi kumwe n'undi mu comedie umaze kuva kuri stage reka manze mu mwanya ubundi abanza twibwire Yeah man it's a role tap shattered them presenting Joseph comedian Kaya role tap shattered them presenting Jens Comedy show Kaya role tap shattered them presenting the CIM presents yeah Dono Bombo Clatina there yo What's up What's up Mais c'est fresh, mais c'est bon. Oh, mais c'est bon. Je suis en forme. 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 Dive me into that. Okay. Actually. Kubera ko mbimaze igihe natangiye stand up comedy muri 2020 urukumva mbimaze imyaka ine maze kubimenyera urumva gusa wabimenyera wagira ute biragushimisha once uhaye abantu urwenya ukabona barabya appreciate nyine tu akazi kayo kabaye successful ni nko mu zindi business business yari yo yose iyo ukoze ikintu kikaba successful urishima nyine wumva umerewe neza none especially kuba comedian niyo achievement yacu nyine niyo goal yacu once ute abantu blague ntibayitwike bakayiseka ebane wumva nyine tu abantu benshi nagiye mbaza bagiye bandahirira ngo gushya nicyo kintu cyambere banga nicyo kintu cyambere batinya muri stand up comedy none reka manze nkubaze wowe utangira comedy yawe nyine wowe bitangiye icyo gihe utubwiye natangiye 2020 wi ubwo watangiye no kuri stand up watangiye gukora ama stand up okay actually ukuntu byagenze natangiye muri covid icyo gihe nago ibitaramo byari byemewe so zari muri hari audition y'abaseka rising stars ni staff yategurwaga na Arthur so yari segment y'abaseka rising stars second days wajyaga mu modoka Arthur ari gutwara ukagenda umutera ama jokes once umukomye mukazagenda mukana recording videos zacaga kuri KS2 so aho niho hantu hambere nakoze urumva so nyuma yaho Arthur yaje kubihagarika muri 2021 mu kwa munani nibwo Gen Z yaje dutangira dukora rehearsals juste kubera ko Merci n'ubundi yari ari umujama wanjye twarakoranye nabwo turi recording utundi tuntu muri studio ibitaramo byari bitaremerwa nyuma yaho
dufata n'umwanzuro wo gutangira kugerageza izo jokes zacu kuri audience mbere yaho nari ndi hafi nyine gusoza ishuri ndi mu wa gatandatu mu ma talent shows yo ku ishuri nakoragamo nkajya mbakubitamo black kugira ngo nyine tuntangire nimenyereza audience niki so nza muri genzi ari nko kunyuza uko bera ikintu nari maze kumenyera gukora public y'abanyeshuri kandi nayo bikomeye cyane par rapport yaba ngaba bari gusotora so genzi twayitangiriye mu rugando turazamuka z'abantu bake abakomedie ari twe twicaye mu myanya tukanahaguruka tukisetsa harimo abantu bake nyine baje kudusupportinga birakura none at this time reba ahantu bigeze ya ni ibintu twishimira cyane tu muri urwo rugendo rwawe n'iki cyagushimishije nyine uvuga ati ariko iki kintu no wenda naho y'ama challenges menshi nk'uko undi muntu wese yahura nayo ariko ikintu cyaranshimishije sha ikintu cyanshimishije ibi bintu byari biri mu nzu zanjye kuva kera nka za 2016 2016 hari shows z'aba comedians nakurikiraga za comedy nights zitwaga the com factory zacaga kuri televiziyo Rwanda narabirebaga actually numvaga ari ibintu nta nabasha no kugeraho mbona bari aba babuba asaba Michael mbona ari abantu ba danje nta nabasha no guhura nabo ariko ikintu cyanshimishe ni uguhura nabo bakaba bajama banje tugakorana nkakura ku ma stage ntexpectingaga gukoraho nta event nimwe yo mu Rwanda ntarakoramo show yitwa Caravan Dire nayikozemo Seka Live Gen Z Comedy Nights zo mu ntara nta shows ntarakoramo so icyo kintu nimwe muri achievement yari iri mu nzu zanjye kuva kera nanabibwiraga n'abantu bakabihakana ariko ubu ngubu abantu turagana abanyeshuri twiganaga nabibwiraga bampinga bakavuga bati hane Joseph ntakiri ewan I surrender kabisa nyine tuwara dukomye noneho wenda umaze gura n'abantu benshi bakora uno mwuga wo gusetsa tubwire nka role models okay actually hari nge nigira ku mukomedie bitewe na performance mu byukuri nta mukomedie utaguhereza isomo nawe uri muri uru ruganda wabibona hari akantu mukomedie akora kuko always twebwe duhora twiga kandi stage ihora itubana cyashye nago tumeze nk'abahanzi b'imiziki kuko stand up comedy iri hari buri gihe ukuje kuri stage bisaba kuzana jokes cyashye mu gihe umuhanzi we azana za ndirimbo ze dusanzwe tuza akazi turirimbira tukabyenjoying ariko twebwe ugaruye blague z'ubushize ukazizana ntibaseka ya urumva twebwe rero haba hari akazi gakomeye so ikintu wigira ku mukomedie ni nuko deliveringamo n'uburyo a deliveringamo jokes niba ubonye kuko hari abakomedie benshi bagiye banyinspiringa nagiye nkunda style ya Joshua baba babu bande the energy baba bafite kuri stage aba batha energy baba bafite kuri stage narazikunze nange ndavuga ni why not is energy ntajya nzigira kuri stage ko mbona ari byo bifata attention y'abafana kuruta kuza ugakora uri pose nubwo hari nababikora bikabahira ariko more of the time abantu nyine bakorana energy nibusanga nyine tu bafasha attention ya public so njewe rero nta mukomedi navuga umwe hari ko mfata nka role model kuko anytime mukomedi arashya cyangwa agatwika kuko iyo wamugeze role model agashya urumva nyine ubu failings so rero njewe nigira ku mukomedi bite n'ikintu mbona ndushije nakwigiraho nyine ya aha mukanye uri gukora performance hari wagiye nyine umentioningamo abantu sibyo none ndagira ngo ubwi nyine urebe muri kamera ariya uvuge akantu wahereyo ka Mico the best ari kuba banzu babwire none mite nkubaza ikindi kibazo okay actually Mico the best n'ubundi kibazo namubajije nicyo kubahanze muri rusange naye ndikumubwira nti Mico the best twagiye tubashinja ibintu bitandukanye ibishego wadusobanuye igari impamvu waririmbye mu byukuri ngo si ibishego noneho ndibaza ko Platini mu minsi ishize nabonye interview ye bari kumubaza ngo Platini ngo se ngo birayi boro ngo wavuze ngo mu ndirimbo shumuleta ngo usoza ngo mu Swede wa Nyede bishatse kuvuga iki nkanije aravuga ati ngo ni inshuti ye yitwa Nyede ngiba muri Swede nibaza umunsi bazakoresha bushari interview bari kumubaza se bushari ko slenge zimaze kuba abana nyinshi abahanzi especially abaraperi ngo amavongre ngo mama riziki ngo mwana ashaka ngo watandwate ngo diki bisobanuye iki byo bintu aravuga ati ngo actually ngo Dicky ni umujamo wanjye bita Dixon so Dixon
nari ndi wabo soka petit frère ke kari kari kumushaka bafite numudaza mukuru witwa Riziki numbwira nyina ntamubwira ni mama Riziki umwana arashaka Diki kuyashakaga grand frère witwa Dixon ya ah niyo bora nakoze okay usiye kwa ukantu gasekeje ese kwiriki aba comedy ntago mujye mugira ubwoba nyine bw'uko mushobora go creating ama beefs n'abo bantu nyine baba public figures nyine kubera ko hari ukubora aba comedy menshi nyine ntago ubwo bwoba mujye mubugira muvuge ngo actually kubera ko twese tuba muri entertainment abenshi abari n'abajama bacu urumva nyine tuba tuziranye ikirenzeho burya umuntu wese uri smart mu mutwe uba muri ibi bintu bya entertainment ubisobanukiwe nawe urabizi ntago yabigira big deal once iyumvise umukomedie ari wubivuze urumva ikibi hari ukuntu burya hari ikintu bitagusereza urabizi no muri secondaire na hehe twaraserezaga ikintu kibi burya ni guharabika umuntu hari ukuntu umuntu muharabika nyine tuka mwibasira wenda nko kugice cy'umubiri we ni iki nyine mu buryo buri too much ibyo nibyo biba bitari sawa ariko once umukozeho blague ukavuga uti biramutse bigenze gutya tugendeye ku kuntu bushari comportement ze byagenda gute ibyo nta kintu biba bitwaye nabo bwaba ahubwo iyi ngi abari nko muri cadre yo kumutwikira ari ku spotlight hari ijya bafite nk'indirimbo nshyashya ukayikoraho joke ukabura mutwiki n'umuntu utari umuzi urebye kuri YouTube channel yacu cyangwa se akabyumvira hano ahita avuga ati se wenda uyu muhanzi runaka ko ntari muzi reka nze nyine murebe niki so ku ruhande rumwe nyine ni na byiza tu okay ngiye kubaza ibibazo bitatu bya nyuma ese nkawe wenda ubimazemo igihe ugiye kubanza kutubwira challenges wagiye uhura nazo ndetse na n'ubu ngubu zigukurikirana icyo ni cya mbere mbanze nkisubize okay challenges nahuye nazo nukuza mu bintu expecting amafaranga simpite nyabona gusa ubu ngubu ntago ariko bikimeze kubera ko ndabyibuka Genzi tugitangira nta mafaranga yabagamo pe nasho ya mbere twakoze kwinjira byari ubuntu na Mercy sinari kumurenganya kuko nawe ubwe yaritangaga kandi natwe tukavuga tuti reka dukore kugira ngo show yacu tuyizamure kandi urabona resulta nyine ubu ngubu so ikintu cyangoye nge naturukaga igisenye nje hano muri comedy show nkihiringa nkashaka itike ku buryo navuga nk'igisenye mu gitondo aribwo mperuka kurya nkaza nkagera I Kigali nkahita mpitira direct mu Rwanda hano hari buberesho nkagera nka saa sita saa munani nkategereza mpaka sho igihe iri bugerere narongera kurya nkakora muri sho hanyuma bikarangira ntashye n'amaguru nkajye nk'inyamirambo uri kumva izo mvune mpetse bage ngize ne twara struggling nyine tutura hasolinga n'iki hari ukuntu umuntu akubona waracivinze ibintu cyangwa nyine waratangiye kuba umustare akavuga ati se uriya n'utuntu turaho ngabira nanjye nabishobora atazi inzira waciyemo kugira ngo ugere muri ibyo bintu so twaciye muri struggles nyinshi urwo ni nk'urugero rumwe nkuhaye mu bintu naciyemo ariko naciye muri challenges nyinshi nyine tu okay ni kino no cyakomeje kuguha imbaraga zo kuguma muri ibi bibor kwako n'abambere twagiye tuganira bagiye batwereka nyine impamvu nyinshi impamvu zari gutuma babireka ariko bagakomeza okay impamvu ngiyewe ituma ngoma muri ibi bintu ibi bintu comedy ntago ari talent gusa ahubwo kuri ngiyewe ni passion ni umuhamagaro ntago ngiye nkora comedy kugira ngo nyinjizemo amafaranga cyangwa for fun ahubwo nkora comedy kubera ko ari ibintu ngomba gukora njye mvuga nti ndamutse mbonye nk'akazi kanampemba tuvuga urugero nka miliyoni 10 kantegeka kureka comedy shobora kugakora mu gihe runaka nakuramo amafaranga ankemurira basic needs wenda shobora kungurira nk'inzu n'iki wenda kananshingira business abandoninga ka kazi nkasubira muri comedy kuko sinabasha kubaho ntakora comedy icyo nicyo kintu gituma mvuga nti icyaza cyose nta kintu cyatuma nyine mvamo narutisha comedy so comedy ni umuhamagaro kuri njyewe ni everything so that's why nyine tu nguma muri comedy nyine mbikora mbikunze tu ko numva ufite urukundo rw'inch comedy nayigiriye crash idashira okay tubwire no ikintu wait okay tubwire ikintu nyine cyakubabaje wenda muri uru rugendo rwa comedy none ikibazo cya nyuma turi busoreze none nakubwiye bitatu ariko ndiyongeje utubwire n'uruhare
abakomedi bagomba kugira muri aya matora agiye kuba yo gutora umukuru w'igihugu. So ikibazo cya mbere warumbajije ni nari nkubajije ako banze subize cy'amatora nari cy'amatora. Okay. Uruhare rwacu mu matora ubu ngubu gahunda ni kugipfunze twarakaniye urumva ni kuri FPL urumva. So twese musaza tumuri inyuma perezida wacu turamukunda cyane. So tugiye gukoresha ibishoboka byose muri aya ma event yacu. Sinzi niba utanabibonye hari ukuntu n'intebe zisa nkaho zidekoyemo ibendera rya FPL ukuntu. So rero dushyigikiye ubuyobozi bwiza, ubuyobozi buzana ubumwe mu Banyarwanda, buteza imbere Abanyarwanda, nyine ubuyobozi bwacu. Ese ubuyobozi bwiza kuri wowe ni iki? Ubuyobozi bwiza, okay, ibintu ubuyobozi buriho perezida wacu yakoze ni ibintu byinshi ntabasha kurondora pe. Kubohora igihugu, noneho akarwanduruga yarwanya urugamba rwa mbere rwo kubohora igihugu, noneho harwana n'urugamba rwa kabiri rwo guteza igihugu imbere kidafite umutungo kamere wa urenze nyine tu. Ubu ngubu kikaba kiri mu bihugu by'imbere mu muvuduko w'iterambere ku rwego rw'isi. So ni ikintu kidasanzwe mu mutekano muki. So ni ibintu twishimira even no kuba dukora komedi mu mahoro muki nta kibazo nta nkomyi. Nabyo ni imwe muri achievement dukesha perezida wacu. So nta mpamvu yo kutamuba inyuma, nta mpamvu nyine yo kutamushyigikira ebande. Gahunda ni kugipfunza. Okay, tugire noneho ikintu cyakubabaje mu rugendo rwawe rwa komedi ubundi tukureke ugende. So ikintu cyambabaje rero n'abantu twagiye dukorana bakanyambura. n'abantu twagiye dukorana bakanyambura. Hari umuntu wampaga nk'ikiraka nko mu ntara, twumvikanye amafaranga akambeshyabeshya bikarangira nkoze. Nyuma nkasigara mwirukankaho ataranyishyura. Ibyo bintu birababaza, nawe ubwawe bakwambuye ntiwakwishima. So ibintu byo kwambura nyine sinatwe gusa, even n'abahanzi b'imiziki na ba melodi na bande uzajya dubyumva mu ma interviews barabivuga ko ikintu kijyanye no kwambura ntago nyine barikiza tu. Hari abantu baba bose batari inyangamugayo bakwambura, kandi mu by'ukuri wakoze akazi nk'uko babigusabye. Ya icyo nicyo kintu nyine cyambabaje ahanini muri komedi. Ngo bishatse nko kwerekana kudaha agaciro wenda ibyo umuntu aba ari gukora. Ibindi rero ni ugushya. Gushya ni ibintu bisanzwe ufata experience. Okay, njyewe ntakubeshye. Inshuro nahiye nizo nkeparara raporo y'inshuro natwitse. Njye nahiye gakepe. Gake. Ariko inshuro zose nahiye byarambabaje pe. Gushya no kugira no kwamburwa. So nigeze gushya igisenyi. Hari abantu nagiye gusetsa bashyizemo match inyuma. Njyewe ntago nari mbizi ndi gusetsa abantu bo bari kwirebera match. Noneho nkubita punchline mbona barasazingira ngo bishime blague yanjye. Kumbe Mosara yaratsinze igitego inyuma. Njyewe ndi mu mandazi nzi ngo baranyishimiye, nkabona ntibari kundeba mpindukiye mbona harimo match. Byarambabaje. So akenshi n'igihe nashyaga wasangaga hari impamvu tu. Okay, the choice live twongeye twagarutse n'undi mu comedien. Ubu ngiye ntago nkiri kuvuga amazina. Ni wowe utwibwira. Nitwa Rumi tu. Rumi. Rumi? R-U-M-I. Rana unamana i. Iryo zina ni Ikinyarwanda? Yego. Yego komana. Rumi ni amazina birafatanye. La na u ni Ruzindana. M-I ni Michael. Ruzindana Michael. Instead yo kubivuga bigize. Ufata hano uzane. Ruzinda na Michael. Okay, Rumi, ukoze performance ariya abantu barahaguruka ndavuga ati hano hantu habaye iki? Ari ukuntu hari kuboro his excellency ajya azamuka nkavuga ati aha hantu nyine umuyobozi arahageze. Bira bintu nyine iyo bikubaye uba wumva umeze ute kubona nyine abantu bose urasohoje abantu bose bahita bahaguruka nyine ukabona ko baracyagukumbuye nyine uba wumva umeze ute muri wowe? Biradushimisha. Usibye ko mu rwenya nyine bikunda kubaho. Ugakora abantu bakishima. Hari n'igihe uza abantu ntibishime. So kuri njye nyine mbonumva ko nishimye kubera ko nshimishije abitabiriye igitaramo. Nshimira Imana tu. Ni nk'inshuro zingahe biriya biboro bikubaho?
Birai bora bimaze kunshura nyinshi. Shaka bisabaga ko mama shi bagaguru. Ko kumaze gukora performance nyinshi. Nise watangiye nyine aka kazi ka comedy ryari. 2022 Ubwo waje muri Genzi ryari? Nubundi muri uwo mwaka. Eh. Nibwo nje nje. Ubwo mwaratangiranye. Oya, nje nako natangiranye nayo. Naje igeze hariya muri Mundi Center tu. Okay, tubwire noneho ni nkize benefits wagiye ubona nyine muri aka kazi k'urwenya muri uruganda rw'urwenya. Benefits za mbere? No kwishima tu. No kwishimira ko umuntu abona abafana gushimisha abanyarwanda for me nibyo binshimisha cyane. Ikindi benefit nkuramo nuko namenye ko talent yanjye nyine ari tala hari igihe ubi dreaminga bimeze bite sha. Okay, barabara tuderanje ego njyewe natangiye stand up comedy 2022. So urumba je ni iki ki benefit maze gukuramo? Benefit zambe nuko isobanukirwa kumenya koko ko ibintu bikora. Indi benefit nuko ubona abantu bakumva no bakumva ko you can do comedy. Yego. Niyo benefit irenze. Reception from the people yabaye nziza. Kayi baranyakiriye none ukunda umunyarwenya. Ese hari ikintu we expectingaga nyine muri comedy ushaka kuba utarahuye nacyo kandi nyine waravugaga ngo ngiye muri bino bintu nzahurirayo n'iki ngiki gusa icyo kintu ntukibone? Ikintu expectingaga muri comedy nari nzi. Generally it's every time. Nari ko comedy yoro. Naje gusanga comedy ari career igor. Kubera ko sometimes wowe ushobora kubabaye. Noneho ugakoresha imbaraga zose kubera ko ariko kazi kawe ugatanga ibyishimo ku bakureba tu. Niki kintu noneho cyakugoye nyine muri urugendo rwa comedy rwa solinga nyine all the stuff? Ikintu kugeza ni nta kintu cyangwa kubera ko twaje well paved. Ba merci shout out to him amaze gutunganya nyine dushobora gukorera kugeza aka kanya sinavuga ko ikintu kingora ari iki. Ikintu kingora ntabwo nabyita ko bingora kuko ni akazi kanjye ni uguhangana na buri munsi no gushaka izo nkuru ndi bubwira abantu. Yego. Ese ibintu byose uvuga hariya nyine biriya bintu uvuga coach mwakoze. Ni coach wacu. Ibintu byose uvuga hariya bintu bihagurutse abantu ukabona barishimye ni wowe ubyandika cyangwa ufite ubundi muntu ugufasha cyangwa izindi research nyine like njye mbwira ahantu nosiba yavuye no kubitegura? Njye ubyandika byose kubera ko sometimes ntabwo twe twagera ku rwego rwo kwandikirwa blog ngo uvuge ngo ndike ubukiri kubaye uri byiza cyane nka Kevin Hart ngo barakwandikira twebwe kandi usibye ko atari na byiza. Biba byiza iyo utanze inkuru yakuvuyemo ukayexpressinga ku bantu kuko biranaryoha cyane kuruta uko wanyandikira blog ukayimereza. Iyo imereje ndayitangiye abantu bakayumva ikabasetsa ariko ntabwo mu by'ukuri bameze nk'aho mfite ubushobozi bwo kwikorera inkuru yanjye. So ngerageza uburyo bwose bushoboka ko nikorera inkuru yanjye tu. Uno munsi twaje muri Genius kugira ngo turebe nyine ese ba nyir'ubwite ubundi basetsa ubundi barabikunda ubundi nyine babikora mu buhe buryo. Gusa ikintu namaze kubonamo nuko abenshi babikora ari passion. Ese ubundi hari ukubora ushobora kubwira umuntu ngo ngiye ngo nkora comedy urikumva we nk'iyo ubwiye umuntu ngo nkora comedy ubona nyine reaction abigizeho ari iyihe? Okay, it depends kuko society yahanze ushobora kumva ngo nkora comedy akumva ni ubugoryi kwa ariko nk'umuntu uzi comedy muri rusange ariko nkeka ko iyo mentality abanyarwanda ntabwo bakiyifite. Comedy bamaze kumva ko ni igisate cyangwa se ni kariyeri itanga ibyishimo ku muntu tu ishobora gufasha umuntu yishima kenshi ntabwo bikunda kutubaho. Njyewe aho duhora nabo kenshi baranshimira uduha ibyishimo. Mbega wagira umuntu inama yo kuvuga ngo kora comedy nk'akazi cyane rwose ahubwo uzamutse ubijemo mwandinze se uramutse ubijemo ntubikore nk'akazi uramutse ubijemo urimo gukina
ntago numva ko byabara tubikora nk'akazi n'ubundi ese okay noneho kugira ngo nkureke wenda unakomeze niki kintu nyine gikomeza kuguha imbaraga zo kugira ngo ibi bintu ukomeze kubikora although nyine bishobora kuba bigoye ikintu cya mbere kirimo imbaraga nuko bindimo nyine n'ahantu habihungira Je ne sais pas si vous avez un peu de temps, mais vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Ok, vous avez dit que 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 cyangwa se ndi kugipfunse bashyize imyambaro ari ya tugomba kugira nk'umuje no munyarwanda reka mbivuge gutya my bad cyangwa se amusore ko akona munsi nashyizemo blog hari abandi babikoze ndabishimira nk'umunyarwanda nk'umuje ne uwo muri kigiye w'urubyiruko uzi akamaro uri mu gihugu ushobora kuza gutera blog mu mahoro ugata mu mahoro nizera ko mu mutwe wawe ufite intego yo kugira icyo ukora gutora ufite uzatora okay nizera ko uzi aho ugomba kubura ubwo sinshaka kubisobanura cyane ariko tuzi numva ko nta mwana urimo utabona iterambere twagezeho si nk'abanyarwenya aka kanya nkeka ko tugomba gutangira kwerekana uruhande rwacu n'impamvu kitururiho Ok, reka rero tugushimire. Thanks, Kabisa. Thanks. Cyane kubw'umwanya wawe kandi ubwo nyine ku gipfunze. Kabisa, all the best. Namwe mukomeze mutere imbere. Excellent, merci. Ok, ngira ngo nkuko nakomeje kubibabwira turacyari muri Jen's Comedy aka kanya nkaba ndi kumwe na Cha na bimeze bite se? Ewana meze neza. Umeze bon? Meze bon. Ngize amahirwe rero duhurira muri Jen's Comedy. Cha na kweri kiwaje muri Jen's Comedy. Jen's Comedy ni mu rugo ni mu rugo wacu ha kabiri. Ku Jen's Comedy tanye ndu umwe mu ba Jen's. Yego. Rimwe na rimwe nda performinga. Harya ubwo iyo umuntu avuze ngo ni umu Jen's nuko nawe abaza gusetsa cyangwa no abasetsa nyina bari muri team. Ariko menya comedy irimo amafaranga. Reba njewe ngerakomeje kubikubwira inshuro igihumbi ndakubwira ati reba ukuntu uri kungana. Nuko uvuga ngo iyo umuntu amaze kubona amafaranga ikintu cyanyuma kiba gisigaye n'ukubyibuha kandi hari abantu babyibushye bataba muri Jen's bataba no muri comedy ngende kuvuga ku giti cyawe ngende kuvuga ku giti urumva nawe uri umukomedie urasetsa tukuzi kera muri za motari nahe n'izindi nyinshi sibyo n'ubu ziracyahe ntawo zagiye uri kumva noneho nge nagiye kubona mbona cicana arabyibushye ndavuga ati uzi ko ibi bintu ushobora kuba birimo amafaranga tukaba twarayobye kariyeri byagenze gute ubundi ikintu cyambere kubyibuha akenshi na kenshi ushobora kubyibuha udafite amafaranga ushobora no kugira amafaranga ntubyibuke ibyo byose salama ibyo byose biterwa n'iki biterwa n'umutima utuje umutima wiyakiriye ukuri rero njyewe impamvu unzi nanutse warutariye kirasi nari nzi ko ndwaye sida Oya. Ruhumva noneho nyuma njya kwipimisha nza kushira mu bwoba njya kwipimisha nsanga sindwaye sida. Ndiye binjya kumaraso. Ndabyibuha. Sida imenyekana nyuma y'amezi atatu. Ubu tuvuge ko amezi atatu ari cyo gihe byagufasha kugira ngo ube wongeye kubyibuha gutya. Hoya, urumva nge nawe tubona nashize umwaka urenga urase n'umwaka nyuma y'umwaka rero kuza ukabwira umuntu ngo ko wabyibushye ni igihe kinini biba biri ibintu byumvikana ahubwo ikibazo cyaba gihari duhuye nk'ubu ni mugoroba nanutse ejo mu gitondo ugasanga nabyibushye ko wahita ubati bamupompye okay tuca none tuve kuri ibyo ngibyo wenda karakanyuzemo ese nkawe wenda uri muri iyi industry ya comedy ubona ari iki kintu nyine yateyeho imbere ku mbega tuvuge watangiye muri ibi bintu byo gukina cyangwa se no gukora comedy ryari
2022 ubashize imyaka ine ese noneho tu ratingire utubwire ngo kuva muri 2000 kugeza muri uyu mwaka wa 2024 niki iki kintu cyarahindutse iki nticyahindutse iki cyarananiranye ku rwange ruhande nje mbona ntabwo ibyo ningeze nkora byatejwe agaciro imana yabihaye umugisha ku rwange ruhande nyine ndi kwivugira njye ubwanjye wenda hari igihe haba hari ku ruhande umuntu wabigiyemo wenda ntibikunde bitewe n'igihe wenda akaba yavuga ko ndi kumwiryaho ariko si uko biba bimeze kubera ko buri wese imana imugenera umugisha n'igihe zawe umuhera ibintu byose rero biterwa n'iki n'igihe niyo mpamvu ku rwange ruhande numva ko ntataye igihe ubona se nibura hari usibye ku giti cyawe hari improvement kuba nyine ku zindi kubandi bantu usibye nawe wenyine nje mbona hari abantu benshi byahinduriye ubuzima hari abantu benshi bari babayeho nabi kuri uyu munsi babayeho neza njyewe nyine nkurikije uko mbibona baba bo dukinana mu bigendanye na filime za action ndavuga ubwo izigize gute zimwe dushyira kuri YouTube haba hari n'abakora comedy ziri stand up ubwo ndavuga hano muri Genesis nubwo nazo zijya kuri YouTube ariko urumva ziba zifite itandukano action comedy ndetse na stand up comedy ariko bose ababirimo nge mbona babyishimiye kandi babayeho neza uvuze kuri iki kintu nibuka ko nundi mu bintu nagomba gukubaza nabyo byari birimo ese nkawe wenda ubimazemo igihe ubona ari abahe bantu bakora comedy barenze ni ukuvuga ngo hari abakora comedy mu buryo bwo gukina amafilime cyangwa se muri arts zitandukanye hari n'abakora stand up ni abahe wemera ukavuga ati iyi comedy niyo ibiri shwadir kurenza iyindi buriya umuntu ikintu gikomera cyangwa kikagira agaciro bitewe n'ukirimo uri kubyumva kandi kindi ikintu gishimwa na nyiracyo kirimo nshobora kuri uruhande nshobora kuvuga ngo action comedy ngo ni ziroroha noneho stand up comedy zikagora cyangwa avuga ngo action comedy ni nziza stand up comedy ziragerageza ariko bitewe ari action comedy mbamo ari na stand up comedy mbamo byose rero mbibamo ngiye kubivuga kuko byose mbibamo stand up comedy ziragora kubera ko biragoye gusetsa umuntu wagize gute uhoya wanababaye uvuye mu rugo ari inkonji y'umugore uri kubyumva biragoye gusetsa umuntu wicaye amaze ko ari kugira gute ari kwishyura ideni rya banke yafashe akora ubukwe kandi uwo mugore bakaba baratandukanye urakubyumva ibyo bintu rero iyo ufashe ibi burage ukabona burage zirasetse umuntu agaseka kandi aba ari umuntu warakaye aho ngaho uba wakoze akazi bitandukanye rero na action comedy ushobora gukora ibintu binababaje ubizi ko binababaje abantu bakabireba bakabikunda kuko bibabaje hano ho rero uba ugomba gukora ibintu birasetse umuntu ntabwo ugomba gukora ibimubabaje ikindi wenda nko kuri action ntekereza wenda ni uko ushobora gusetsa umuntu no munsi mbega ibimuriza niyo bitamusetsa ku kanya ariko ejo yaba yahinduye mudu wenda ari mu byishimo akabyibuka yicaye ahantu akavuga ati karasetse bitandukanye wenda na hano kuko aba agomba guhita aseka ese noneho ubona abakomediye bahabwa agaciro nk'ako bagombwa sinzi agaciro bagombwa ariko naho bakagombwa naho bakabikije bajya kugafata agaciro bagombwa nuko nyine iyo umuntu akora cyane cyangwa se nyine akora ibintu binezeza abantu uwo muntu bagomba guhabwa agaciro kuko agaciro rero ugahabwa ni mbega na income ivuyemo ntabwo uzakora ibintu by'akatwiko bitinjiza ngo uvuge ngo uzubaha guturi umukene ibyo ukuramo nibyo biguhesha agaciro ubwo undi muntu wenda wakenera kandi agaciro katari ibyo akura mu byo akora aho ngaho mpamya ko aba ari gushaka agatwiko katinjiza kandi ako ntacyo kaba kamaze okay noneho ubona ari iki cyakorwa wenda kugira ngo n'abagore igitsina gore mbega kiyongere mu bijyanye na muri comedy muri rusange haba ya acting cyangwa se muri stand up ariko abagore turabafite ariko nka hano ubu ngubu twamaze kubona batatu bonyine si batatu se ni batatu muse batatu mu bantu wenda icumi b'abasore urumva hatarimo ikinyuranyo ikintu kigomba gukorwaho nkamwe muvugira aba bakobwa cyangwa abagore sibyo niba mubavugira nyine simbizi mwihangane ariko mujye mubatinyura
wenda nanjye ndi kuba nanjye ndi kubabwiriramo abantu bari kubashe gukurikira kino kiganiro wumva uri umugore ntukumve ko imirimo yo gusetsa ari yabagabo gusa imirimo yo gusetsa ni ya bose kwanaza uri umukobwa ukasetsa ugasetsa burage yawe gatwika umuhungu agashya nibyo rero icya mbere nuko itinyuka kandi ukagerageza kugendana n'abandi kuko ushatse kugenda wenyine nyine nago ubona ibitekerezo byinshi ikibazo kibandiriza cyanyuma rero ninde muntu ufata nk'icyitegererezo muri uru ruganda rwa comedy haba mu bagore cyangwa abagabo ahari ho hose umuntu mfatira icyitegererezo rero ndavuga mu Rwanda mu Rwanda umuntu mfatira icyitegererezo umuntu ashobora gukora ibintu bikanshimisha agakora ibintu nkamwigiraho ibitekerezo bye nkabiha gaciro n'umuntu witwa cacana Rakuru wanje kumuvuga arinzi kugiye kuvuga umuntu ndi njyewe ndikunda nkifana ni ibintu nakinnye nsubi inyuma nkabireba nanye ndaseka nkavuga nti kabisa ntabwo nasondetse abantu ibyo wenda n'abandi bantu babyumvireho mu gihe uzakora ibintu nabwo ukabutabireba ngo useke burya ntuzumve ko hari undi muntu bizasetse kuko hari n'igihe ukora ibintu wowe rwose ukumva ko bisekeje ariko abandi ntibibasetse rero nukora ibintu nawe ukumva byagukomye n'abandi burya bizabyabakomye niyo batabivuga ariko bazaba bari kubitekereza okay tugiye kwinjira rero mu gihe cy'amatora sibyo tubwire noneho uruhare ubona abakomediya bashobora kuzagira muri iki gihe cy'amatora ya y'umuyobozi uruhare rwaratangiye abara abakomediye benshi nibyo ndi kuvuga hari abakomediye benshi bagiye bahimba indirimbo amitutsu yahimbye indirimbo y'amatora rikaba na buri nguni basimbye indirimbo nabandi nyine bagiye bahimba indirimbo zishishikariza abantu gutora numva rero gutora ni ikintu umunyarwanda wese ubyemerewe ubwo ndavuga iyo mvuze ubyemerewe ni umuntu udafite inenge ufite imyaka yo y'ubukure kandi akaba adafite intenge intenge rero ni iyihe ni igihe uba warafunzwe ukaba utarahanagurwaho ubusembwa icyo gihe ntabwo uba wemerewe gutora uri kumva icyo kintu ni ukuvuga rero nkeka ko ari ibyo ngibyo kandi wenda ku rwanjye ruhande nshishikariza urubyiruko rwose usibye n'abakomediye nshishikariza urubyiruko rwose gutora kwitabira amatora kuko burya ibintu byo kwifata ntago biba ari byiza ko buri muntu wese ufite uburenganzira bwo gutora yazagera ku cyumba cy'itora kandi wenda simboneyeho kwamamaza ariko muzantorere ku gipfunsi nanjye niho nzatora ubwo ukaba uvuze ko uruhare rw'abakomediye mu matora ari uruhese uruhare rw'abatora uruhare rw'abakomediye mu matora ni uko bazatora ucyo gusa n'izi kindi nicyo kandi bakagenda babishishikariza abandi babinyujije mu buryo bwa comedy bakora yego numva ari ubwo buryo ndi aka kanya nkabampagararanye n'umuntu uvuye gukora show ya dance nimubwira ngo show ya dance umve ngo show ya dance abantu bose barahagurutse uravuga ati hano hantu habaye iki reka rero mureke abanze yivuge ubundi dukomezanye n'ikindi murakoze amazina yanjye nkuko bamaze kumenyera muri Gen Z Comedy Show nitwa Pirate Ministri wa Magendo ayo niyo mazina nkoresha kuri stage okay ese iryo zina Pirate ubundi ryavuye hehe Ministri wa Magendo Pirate ryaturutse nigaga mu mbere secondaire aho nigaga nyine muri secondaire hari gihe najyaga mbageza amakuru ya Pirate yo kubeshya nyine nkafata ibintu bisekeje nkabivangavanga nkababeshya none biza kugira kuko ni materiali we wanyakiragaza kuvuga ati wa muhungu Pirate tubwira amakuru ya Pirate nazi izina rivu guhera 2015-16 izina rifata gutyo noneho ngiye kubikora nk'akazi ndavuga ndetse ni gute najya kure y'izina n'ubundi muri karitsiye mu rugo ku ishuri bazi kwita vuga ntereka nkomezeho Pirate noneho mpita nongera na ka EK ndavuga ni wenda ashobora kuzaza undi Pirate yego wenda kwita Pirate mpita vuga ntereka nongera kandi kugira nzatandukane wenda n'undi muntu wenda wazanyiyitirira nawe reka niyite Ministri wa Magendo yego aha ese ureba nka performance ubu umaze gukora ufite umugeni wambaye ikote nka kiriya gitekerezo ubundi kiba cyaravuye he igitekerezo mu buryo bwa Pirate mbere naratwikaga ariko natwikaga saa sita ntabwo nabaga nariye ariko ino show impamvu yagenze gutya nayiteguye maze guhaga umureti tujye muri reyalite tuvuye mu rwenya
nyine ni innovation mu bintu byose gukora uharana uratekereza ukavuga reka nchake innovation nashyiramo kugira ngo ibintu birusheho kuryoha dore ko ubu ufite n'abafana bawe bagufana ukavuga ati kugira ngo ndusheho gukundwa no kugira fan base nini reka nchake utu innovation ikiramo kugira ngo birusheho kuryoha iyo mpamvu y'ibyo ngiye ese umaze igihe kingana gute none ukora comedy nk'akazi ni muri Genesis Comedy nayikoze gusa natangiye mu kwa munani ku mwaka ushize yego aho ugeze noneho tugira ndagira ngo umbwire ubona comedy ari ikintu cyavamo nyine akazi kumuntu akavuga ngo ngiye nta kandi kazi mfite usibye gukora comedy comedy okay yavamo akazi kuko dufite ingero nyinshi z'abantu itunze benshi ndetse itunze ndetse cyane ariko nyine itunga umuntu ufite tara ya danje yandi tara exceptionnel ahandika kandi kongera gatunga umuntu ubikunda ukora cyane nyine abanyarwanda iyo babona ufite impano urwenya ruragutunga ugenda ubona ibiraka washinga YouTube ica nikaguhemba nyine urwenya rwagutunga uramutse ukora ibintu zineza nyine ufite impano yabyo urwenya rwagutunga yego dusoza kuyango nonona nakureke ndagira ngo umbwire tugiye kwinjira mu gihe cy'amatora yo gutora umukuru w'igihugu sibyo ubona ari uruhe ruhari noneho abakomedi abantu bakora akazi ko gusetsa bafite mu mega mu gutora muri iki gihe tugiye kugeramo cy'amatora yo gutora umukuru w'igihugu ambo uruhare wenda twagira nuko dusanzwe abanyarwanda nyine kumva dufite public nini dukurikirana turavuga ije amajwi yacu akagera kure ubwo rero uruhare rwacu nuko twashishikariza abantu kugira ibisabwa kugira ngo amatora azagende neza doko ari abantu babicaye batagiriranga muntu batazi kwikosoza wenda kumigereka n'ibiki n'ibiki ariko tugenda turabibabwira reba nk'ubu ngubu nkara kuri stage arimo umuntu wabivuze ejo bundi kukanyombya yaravuze TFPL woye doko bagenda babigarukaho kandi amajwi yacu agera kure cyane ndakeka rurwo ruhare rwacu nawe se uri ku gipfunsi cyangwa uri ku yandi mashyi aya ndi ku gipfunsi kabisa firareka rero tugushimire nimba ibyo tubwiye nabyo ibyo ari ibya original noneho yego The Choice Live.